Ni mu karere ka Kamonyi ahazwe nk'igihara aho Bikurimana Jean Pierre avuga ko yaraciwe umugongo ndetse akanatemwa ku rutugu bitewe n'umukobwa bari kumwe muri aka kabari kazwi nko kugasaraba ngo yarwaniye n'umugabo wa nyira aka kabari ariyo ntandaro yabyo. Ijwi riri hasi ubona ko afite uburibwe uyu Bikurimana Emmanuel nibyo yatangarije BTN TV. Akubitswe saa wera saa kwa mama Chance. E papa Chance ni wowe wavindimwe na Kazungu banzizaga kuko nari nicaranye n'umukobwa nta kintu. Umukobwa yitwa Ndara yasambanaga n'umugabo umugongo narayabigejeje mu masaa munani arabaje baranzana banta mu nzira nongera ndasindagira nsubirayo niko kuriya nahansanze mu gitondo. Aba baturage kandi bageze kuri aka kabari ku isaha y'isaa mbiri z'ijoro batangarije BTN TV ko uyu mukobwa ngo yabaga ahangaha na mbere hose ngo aryamana n'uyu mugabo ngo gusaba akaza kumwirukana ngo ariko ngo yagaruka ngo bakamusangana n'uyu Bikurimana ngo bakumva barimo baraciririkanya ngo ibijyanye n'amafaranga kugira ngo baze kurarana ngo bityo uyu mugabo ngo yabyumva ngo agahita yadukira uyu Bikurimana ngo akamuhondagura. Byatangiye saa mbiri n'igice za nijoro nyine bari bapfuye indaya. Nyine hari indaya y'umugabo hari ariwe nyirakabari ubwo bigeze guserera n'umugore iyo ndaya mama Chance yabwiye ati ntuzagaruke. Ubwo rero yagarutse asangira n'uwo muntu bakubise. Mama Chance yamubwira ati ntabwo nakwirukanye mu rugo rwanjye. Agiye kumukubita icupa uwo mugabo bari gusangira bakubise aravuga ati ntabwo wakubita umuntu nkureba. Asa nk'umwitangira ajya kumukiza. Nibwo rero yahise amukubita arabahunga agigira baramugarura ari bwamushumiza abantu bakamukubita. Yavunaguritse cyane banamutemye ku rutugu. Ntabwo agere ku byo biyabwege babica. Ibyo bivugaga by'ukwana ibyo barwa amakunywa bagasinda bakarwana. Nyine ni ukuvuga ngo ibintu kwa barimo byamara kunywa bikagera mu bwonko. N'iyo bigeze mu bwonko niko gupfa kunyuka kuza mu Rwanda. Nyine ariko ntabwo ari bose babicuruza ni hamwe na hamwe. Ubwo BTN TV yateguraga iyi nkuru twaje kwakira ubutumwa bw'umunyamabanga nshingwabikorwa bw'uyu murenge wa Runda bivuga ko nyirakabari n'undi wari uri aha ngaha mu gihe bakubitaga uyu mugabo baje gutabwa muri yombi ariko ukekwaho kuba ari we wakubise uyu mugabo ngo ubungubu akaba agishakishwa. BTN TV kandi ubwo yageraga kuri ibi bitaro bya Gihara dushaka kumenya amakuru yisumbuye uhagarariye sitasiyo ya polisi hano ku Ruyenzi ari kumwe na escort we asibishije amashusho yose umunyamakuru wa BTN TV yari yafashe gusa yifashisha ubundi buryo ababonye iki gikorwa kigayitse cyaho polisi isibisha umunyamakuru amashusho. Abaturage bari barahangaha batunguwe n'iki gikorwa kigayitse. Uyu mugabo kandi wakubiswe yahise ajya kuvurirwa kuri ibitaro bya Gihara. Warinze dukubuka kuri ibi bitaro uyu nguyu wakomerekejwe nta buvuzi na bumwe arahabwa ndetse yanatangiye kwikoreraho ibikomeye. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu murenge wa Runda. N'abatuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda bavuga ko bakomeje kugenda basenyerwa n'amazi aturuka mu muhanda bagiye bakatamo amasite ngo gusa nibacemo imiyoboro iyobora aya mazi ngo akabatera mu nzu akagenda batwarira ubutaka ngo aho iki kibazo gikomeje kugenda kibahangayikisha cyane. None se nkuru yabacishije hariyo ku muryango kure aho wajya n'ugaca hariyo imbere y'umuryango amazi azaza ace umwana azatambuka ahingukire he munsi y'urugo hari undi muhanda amarigori ifite amazi araza agahita atwara inzu. Ibi ngibi iyi kampani cyangwa se rwiyemezamirimo niwe wagombaga kubikora yaraza harura gutya azana ikimashini kirabikora ariko nta mugabo w'ibigori yashyizeho. Kampani cyangwa se rwiyemezamirimo yahakoze ku ngufu n'ibibazo ibyo byose tuba tubibona tukikikije. Yewe icyo mbivugaho nibyo byarabaye mpaka y'umurenge nundi baze basobanurire baze n'amashini zabo biba birimo aho umuhanda uzaca hari hose bayihacishije byarabanje kuze bazera bakata bati umuhanda uzaca uzaca ariko nyuma yaho babanje biri ngombwa nkutwe duhagazemo warabanjije kuko uragenda ukazenguka nyirira kure ubu buri aho ukunze nk'eshatu birinda gusenya inzu ya muturage hakaba gahari ariko umuturage atakaza. Abaturage kandi bifuza ko muri iyi mihanda hakirwamo rigori kugira ngo ubutaka bwabo bwo gukomeza kugenda. Rigwe turasaba ko
nyine ibyemezamirimo bate gukora ibi agaca amasite aya masite ni imihanda noneho akadushyiramo za rigore. Joseph Nyirinkwaya ni rwiyemezamirimo wakoraga aya masite muri aka gace, tumuvugisha ku murongo wa telefone yatubwiye ko iyi miyoboro iyobora amazi koko itaracibwa ngo gusa imirimo igikomeje. Iyo na Vice Mayor wa Kamonyi tuvayo rwose tubifasheho umwanzuro n'abaturage bamwe barabyumva barabyemera ko twamugani ikibazo gihari nuko tudafata amazi. Nyuma tuza kuzanamo za burudozeri, tuzanamo nivereze ziraringaniza, ariko ubwo ikibazo bafite ni icy'amazi kandi ni muri rusange. Umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi Bwana Nahayo Silveri avuga ko ngo iby'iki kibazo koko babizi, ngo gusa bagiye kuba babikurikirana ngo bakaganira na ba rwiyemezamirimo ngo iki kibazo bakaba bagikemura ngo mu maguru mashya. Bigaragara yuko hamwe na hamwe hari amazi atabashije bafite umuyoboro agendamo acamo, ariko kandi hamwe no kuganira na ba rwiyemezamirimo aho bigaragara turashaka kugira ngo tubikosore, hanyuma imihanda ibashe kugendwamo itabasha kwangirika, ndetse n'aho wagaragaje ko hari umuturage cyangwa se abaturage bamaze kugenda asanga urugo, icyo gihe ko tuhamenye twavuga na rwiyemezamirimo muri aho ngaho tukamenya yuko tukamusaba yuko yakemura icyo kibazo. Ariko ubundi nkuko dukunze no kubivuga umuturage ubundi ugize imbogamizi nk'iyo ngiyo yabitewe n'amazi wenda aje mu buryo budasanzwe, kuko nabyo birashoboka ushobora kuza ari imvura idasanzwe ikaza gutuma wenda icyo kibazo cyabaho. Ariko mu buryo busanzwe iyo tubona ikibazo nk'icyo dufatanya na rwiyemezamirimo uri muri DRCT ikibazo bakagikemura, kandi dukomeje kongeramo imbaraga, ntabwo n'ubundi turasoza igikorwa. Abaturage bashyira mu majwi ba rwiyemezamirimo bavuga ko ngo ibingibi baba baragiye babikora nkana, aho basaba ubuyobozi kuba bwabarengera ngo kuko ngo bagenewe iterambere ngo ari ku bungubu bikaba birimo bibaviramo ibibazo, aho basaba ubuyobozi bw'aka karere kuba bakurikirana rwiyemezamirimo ukorera muri aka gace ka Kabagesera kuba yabafasha akabakemurira iki kibazo. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi wo mu majyepfo y'u Rwanda. Mazimaka Adelphine utuye mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari ka Kabagesera avuga ko hashize igihe kingana n'amezi atatu ngo atabasha gucara umuriro w'amashanyarazi kandi ngawufite iwe mu nzu, ngo bitewe n'uko ngo baje kumuha umuriro gusa uwo bamuhaye muri kashipowa ukaza gushiramo ngo yashaka kugura undi ngo bikanga, ngo agakomeza gusiragizwa na rege ikorera muri aka karere ka Kamonyi ngo bamubwira ko ngo bazamufasha iki kibazo kikaba cyakemuka, ariko akaba akomeje gushengurwa n'uburyo ngo abandi bacana ariko we akabarara mu kizima. Ntabwo nange nzi impamvu kubera yuko twarahuye noneho ushize uwo baduhaye tugiye kugura biranga batubwiye ngo ntabwo turi muri sisitemu. Noneho ndabasobanurira inzu twari dufite ni inzu nyine yabacitse ku icumi, ni umuntu waduteye inkunga aradufasha abidukiriraho, rege nagiye baratubwira ngo tuzabafasha ariko ntibyongera. Ntawe dufite kandi ikibazo njye kinambabaza, nari nagujije udufaranga nesitaramye ngira ahantu hose mu cyumba kuko nari mfite ubushobozi bukeya businshana njya gucaginga ahandi. Ibi kandi byemejwe n'aka gagari ka Kabagesera aho kandikiye ibaruwa rege ikorera muri aka karere ka Kamonyi basaba ko uyu muturage yafashwa, ngo gusa ikigo gishinzwe gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi rege muri aka karere ngo bakanga kubahiriza icyifuzo cy'akagari bari batanze, aho ahera asaba ko ngo yafashwa. Karisa Rosine uhagarariye rege muri aka karere ka Kamonyi dushaka kumubaza kuri iki kibazo yadusabye ko ngo twamwoherereza ubutumwa bugufi turabumwoherereza, adusaba ko tumuha nomero ya cash power uyu muturage akoresha ndetse na nomero ye ya telefone, gusa twongeye kumuhamagara ntiyabasha kwitaba telefone yacu, gusa iki kibazo tukaba tuzakomeza kugikurikirana mu gihe hazagira igikorwa, iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ata. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi wo mu majyepfo y'u Rwanda.
Ni mu karere ka Kamonyi ahazwe nk'igihara aho Bikurimana Jean Pierre avuga ko yaraciwe umugongo ndetse akanatemwa ku rutugu bitewe n'umukobwa bari kumwe muri aka kabari kazwi nko kugasaraba ngo yarwaniye n'umugabo wa nyira aka kabari ariyo ntandaro yabyo. Ijwi riri hasi ubona ko afite uburibwe uyu Bikurimana Emmanuel nibyo yatangarije BTN TV. Akubitswe saa wera samu kwa mama Chance. E papa Chance ni wowe wavindimwe na kazungu banzizaga kuko nari nicaranye n'umukobwa nta kintu. Umukobwa yitwa Ndara yasambanaga n'umugabo umugongo narayabigejeje mu masaa 8 arabaje baranzana banta mu nzira ndongera ndasindagira nsubirayo niko kuriya nahansanze mu gitondo. Abaturage kandi bageze kuri aka kabari bisa y'isambiri z'ijoro batangarije BTN TV ko uyu mukobwa ngo yabaga ahangana mbere hose ngo aryamana n'uyu mugabo ngo gusaba kaza kumwirukana ngo ariko ngo yagaruka ngo bakamusangana n'uyu Bikurimana ngo bakumva barimo baraciririkanya ngo ibijyanye n'amafaranga kugira ngo baze kurarana ngo bityo uyu mugabo ngo yabyumva ngo agahita yadukira uyu Bikurimana ngo akamuhondagura. Byatangiye saa mbiri n'igice za nijoro nyine bari bapfuye indaya.